Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, ndagusuhuje nkwifuriza umugisha w'Imana, ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe n'abawe bose ibihe byose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa kabiri, itariki ni 9, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 51. Turasoma duhereye ku murongo wa 21. Haranditse ngo nuko rero noneho umva ibi, yewe urengana ugasinda utanyoye vino, umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayiti, dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya, aricyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinyweraho ukundi. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. Imana y'amahoro ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Iri jambo ry'Imana riravuze ngo nuko rero noneho umva ibi, yewe urengana. Ariko Imana ishimwe ko ariyo ijya ikuraho akarengane. Imana ishimwe ko ariyo ijya ibohora abantu bayo. Imana ishimwe ko ariyo ijya itanga umugisha. Imana ishimwe ko ariyo ijya ihindura amateka. Imana ishimwe ko ariyo ijya isohoza, igasohoza, ikagambirira, ikanasohoza, kuko ni Imana ishobora byose. Umva ibi, yewe urengana ugasinda utanyoye, yewe wa mumama we, yewe wa mupapa we, yewe umva ibi. Uwiteka Nyiringabo Imana aravuze ngo umva ibi ngibi, umva ibi ngibi mama, umva ibi ngibi papa, umva. Mana y'amahoro iravugana nawe, Mana y'amahoro iravugana nawe, yewe umaze igihe urengana. Reka nkubwire, umaze igihe mu karengane, umaze igihe ubuzima bwawe bwose ari ukurenganywa, ukozwa hirya no hino. Ubuzima bwawe bwose ari ugusuzugurwa, ukozwa hirya no hino. Ubuzima bwawe bwose byanga. Ariko nagira ngo mvugane nawe ngo nubwo byanze, dufite Imana ihindura amateka. Nubwo byanze, hari Imana igica inzira. Nubwo byanze, hari Imana ijya ibihindura bikemera. Imana ifite uko ibigenza, Imana ifite uko ibikora, Imana ifite uko ijya ica inzira, Imana ifite uko ijya inyuranya ibihe. Ariko yewe urengana we, yewe urengana, warenganyijwe n'imiryango, warenganijwe n'umukoresha wawe, warenganiwe mu rugo rwawe, urenganywa n'abantu bagakwiye kuba bakurenganura, urenganywa. Hari byinshi byakurenganyije, hari byinshi byakurenganyije, ariko kandi warenganyijwe n'abakakurenganuye. Urenganyirizwa ahantu utagakwiriye kuba urenganyirizwa, unanirizwa ahantu utagakwiriye kuba unanirizwa, utsikamirwa n'imbaraga utazi ahantu zituruka. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo yewe urengana we ugasinda utanyoye. Hari igihe umuntu abaho akarenganywa, hari igihe umuntu abaho agasuzugurwa, hari igihe umuntu abaho agahura n'imbaraga zimutsikamira, agahura n'imbaraga zimunaniza, agahura n'imbaraga zimwicarira, akarenganywa. Yewe urenganywa we, yewe urenganywa ugasinda utanyoye. Hari ubuzima bujya bubaho umuntu akarengana, ugasinda utanyoye, ugasinda utajya unywa vino, ugasinda utajya unywa inzoga kubera ibibazo gusa. Akarengane. Abarozi bakakurenganya, ugasanga umuntu arakurebye agahagurukira kukuroga bitewe n'ukuntu wibereyeho gusa, agahagurutswa n'ishyari, kumva wagakwiye gupfa, kumva utagakwiye kubaho uyu munsi. Ibyo bikamuhagurutsa, bikamubuza amahoro, bikamubuza ibitotsi. Ibyo bikamuhagurutsa, bikamubuza
gusinzira, ibyo bikamuhagurutsa bikamubuza kuryama, akakurenganya. Umva mvugane nawe, yewe urengana we ugasinda utanyoye, yewe urengana ukarenganywa n'imbaraga z'abadayimoni, ukarenganywa, hari imbaraga zikurenganyije, hari umwuka wo kukurenganya, hari umwuka wagukubise hasi, hari umwuka wakunanije, hari umwuka wagutsikamiye. uwo mwuka Imana y'amahoro iravuze ngo ije kugukuraho uwo mwuka, Imana ije kugukuraho ubwo buretwa, Imana ije kugukuraho izo mbaraga. yewe urengana ugasinda utanyweye vino, Imana iravuze ngo dore ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye. Igikombe cy'ibidandabiranye iyo urimo urakinyweraho, ibintu byose urabikora bikanga, ibintu byose ubijyamo ntibikunda, ibintu byose ubijyamo ntibyemera. kubera iki? urimo uranywera ku gikombe cy'ibidandabiranye. ibintu byose urabigerageza, ibintu byose ubibamo, ibintu byose ubigendamo, ariko nta na kimwe cyemera, kubera ko uranywera ku gikombe cy'ibidandabiranye. igikombe cy'ibidandabiranye, Imana iravuze ngo icyo gikombe wanyweragaho irakikwambuye. ibidandabiranye ni byinshi, hari ibidandabiranye by'ubukene, ibidandabiranya by'amagambo, ibidandabiranya by'igisuzuguriro, ibidandabiranya by'uburwayi, ibidandabiranya by'imbaraga z'umwijima. hari ibintu bigutsikamiye, hari ibintu bikunaniza, hari ibintu bikurwanya, hari ibintu bidashaka kugira aho ugera, hari ibintu bidashaka kugira icyo wakira. urakora bikanga, uracuruza ugahomba, urahinga bikarumba, urorora bigapfa, urafiyansa ubukwe bukanga, wagize fiyansa ariko mujya aho kuvaho nta kintu mupfuye. ibyo byose ni igikombe cy'ibidandabiranye. ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ihindura ibihe, hari Imana ijya inyuranya ibihe, hari Imana ijya ihindura amateka, hari Imana ijya isobanura ibidasobanutse, hari Imana ijya itindira umuntu ikiraro, hari Imana ijya itindira umuntu ikiraro. iyo ngiyo niyo ije kugutindira ikiraro, iyo ngiyo niyo ije kukurwanirira, iyo ngiyo niyo ije kukubambira amahema, iyo ngiyo niyo ije kuguhagararaho, iyo ngiyo niyo ije kukubera Imana, iyo ngiyo niyo ije kukubera umurengezi, iyo ngiyo niyo ije kukubera umutabazi, iyo ngiyo niyo ije guca inzira aho zitarize. ndagira ngo mvugane nawe, Yesu aje guca inzira aho zitarize, Yesu aje kurema ikintu gishya, Yesu aje kurema ubuzima bushya, Yesu aje kurema amateka mashya, Yesu aje kurema icyerekezo gishya, Yesu aje kuzura ibyapfuye. ndagira ngo mvugane nawe, witinya, Yesu aje kurema, witinya, Yesu aje gukora, witinya, Yesu aje gukora, Yesu aje gukora, Yesu aje gukora, Yesu aje gukora. witinya mama, witinya wa mukobwa we, witinya, Yesu aje gukora. akwatse igikombe cy'ibidandabiranye, akwatse ubwo burwayi burarangiye, icyo gisuzuguriro kirarangiye, ubwo buzima bupfuye burarangiye, ubwo buzima bw'umubabaro burarangiye, ubwo buzima bw'amarira burarangiye, ubwo buzima bwo gupfundikanya burarangiye, ubwo buzima bwo kwiheba burarangiye, ubwo buzima Imana iraburangije mama, ubwo buzima Imana iraburangije. humura, witinya, humura, Imana ihagararanye nawe, humura, Imana iri mu ruhande rwawe, humura, Imana ntizaguta, humura, Imana ntizagusiga, humura, Imana ntizakureka. Imana izakujya imbere ahataringaniye haringanize, ntabwo izakureka nshuti y'umusaraba, ntabwo izakureka mukobwa w'umwami, ntabwo izakureka. uyu munsi wa none niwo munsi Imana igukuyeho igikombe cy'ibidandabiranye, niwo munsi Imana igukijije ubwo burwayi, niwo munsi Imana igukuyeho amadeni, niwo munsi Imana igukuyeho ubushomeri, niwo munsi Imana igukuyeho inyatsi, niwo munsi Imana igukuyeho igisuzuguriro, niwo munsi Imana igukuyeho ibyakurwanyaga, niwo munsi Imana iguhojeje amarira, niwo munsi Imana igukuyeho ubugumba, niwo munsi Imana igukuyeho uruzerero, niwo munsi Imana ariko Mana, niwo munsi Imana iguhagurukije, niwo munsi, uyu munsi wa none byakire, byizere, bibonetse kuri wowe. Imana igukuyeho igikombe cy'ibidandabiranye, Imana igukuyeho igikombe cy'ibidandabiranye, Imana igikukuyeho igikombe cy'agahinda, igikombe cy'umubabaro, igikombe cy'amarira, igikombe cy'agashinyaguro, igikombe cy'ubuzima bupfuye. icyo gikombe Imana ikigukuyeho, ikuvanyeho icyo gikombe cy'ibidandabiranye.
Imana ikigukuyeho, akira kugirirwa neza n'Imana, akira kurengerwa n'Imana, akira ubutabazi, akira umunezero, akira ibyishimo. Ibyawe byari bipfuye Uwiteka arabizuye, kuko ni umwami w'abami, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Igikombe cy'ibidandabiranya Data kigukuyeho, ubuzima bupfuye Data bugukuyeho, akira kurengerwa n'Imana. Mana, ndagushima kurengeye ubwoko bwawe, ndagushima ko utabaye Mana, ndagushima ko uhinduye amateka, ndagushima ko uciye inzira, ndagushima ko uzuye ibyapfuye, ndagushima ko wiyerekanye, ndagushima ko wigaragaje, ndagushima. Haleluya! Uremye umunezero ku buzima bw'uyu muntu umurikiye, uremye umunezero ku buzima bw'umugabo, uremye umunezero ku buzima bw'umukobwa, uremye umunezero ku buzima bw'umusore, uremye umunezero. Yesu we, reka ugumye gukora ibikomeye, reka ugumye kwiyerekana, reka ugumye kwigaragaza, reka ugumye guca inzira, reka ugumye. Haleluya! Reka ukuboko kwawe kwiza kuboneke ku buzima bw'uyu muntu, reka ikiganza cyawe gikiza kiboneke ku buzima bw'uyu muntu, umukize, umubohore, umuhagurutse kandi umukureho uburetwa. Urakoze Yesu, amen. Imana y'amahoro iguha umugisha wowe ugiye gusheyaringa buno buhanuzi, busheyaringe bugere ku bantu benshi, busheyaringe bugeze ku bantu benshi, bugezeho, bwoherereza abantu batanu, inshuti yawe, inshuti yawe, umuvandimwe wawe, umuntu wese w'inshuti yawe, mwoherereze buno buhanuzi bumugereho mu izina rya Yesu. Ukibikora umugisha w'Imana ukubeho. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi, by'ukuri abagirane kuko umucyo wawe uje. Shalom, shalom.